Gusa Sesha, ntumva wasya gutya ukazanoza itsinda. Se kakanzuzo karihe nyabo? Ah, ubundi se wamfashije? Henga, henga. Kaza muri Hey. kakanzuzo. Henga. Henga. Akira n'akanzuzo. Hano imyanda zirakwira. Ubundi nkawe Umuriro wari wavutse. wazi. Ubu ngubu ibyo biba byakunaniye. Mbega umunaniro we! Abantu bavuga ngo abagabo barabuze abafite akazi. Yego baba. Mana rero. Iteretse nese bahu. Maze musaza. Yega. Awe. Yewe. Tuza kararangaye kubera umuhini uri aha. Yewe yewe. Amakomanzira. Abana mwiwe. Mwiriwe. Uyu nawe baje kundangaza rero. Cyiza kunagura burundu. Ese ni mwebwe? Mwiwe, mwari muri aho? Karibu. Turaha. Yewe. Ahora ni igisabo. Muraho. None koko. Umeze ute? Ndaho n'akazi ko muri uru rugo. Nta kundi n'ubwangara imirimo se. Wicaye hano ku gasabo. Ni amahoro se ko ingendere yawe n'umanywa y'ihangu? Ni amahoro. Ngo bimeze bite se none? Turaho, turashima Imana pe. Nimba namwe murashima Imana shenge. Bimeze Ubu bite? njyane ku muhini, ese wamfashije tukagira vuba tukareba ko twagira gakera. Akarenge uba wagakubye nyabusa. Cyane ntabwo bajya bambuza koga. Sibyo, njyewe ntabwo mfasha. Yewe, sibyo, gira fasita. Uyu mugabo ntabwo bizoba. Yewe. Ese mwari muri aho? Yewe, turi aho ngaho. Umugabo wameze ate? Umva, ni kwa kundi noneho. Ariko garasinda. Kayogi. Urasinda ugira utarasinda cyane. Nakubanya gusinda make. Arasinda nagusinda barya sinzakura amafaranga buri munsi. Babuze icyo mirimo. Uretse gato nkwereke. Dore amahaho we. Ubu ngubu za ngurube z'iwacu wamanuwe zari zarananiwe ibijumba, dore y'amahaho, dore noneho ejo yasanye n'akavoka. Ayo ariko yikubise agashyi ejo bundi iriyanganiye n'umwungu, niba nzawuteka mu ki koko rebera. Ako ni kinini. Kizi cy'umweru. Sinzabagidura yarakiguze. Umubare ugiye kumbwira bukize. Ati nanjye wanjye amerewe nabi. Ibyagenze bite se kandi ko wanyirataga ngo ni neza? Aherutse kuntimbura. Oya se kandi ko nari nzi ko igihe bahonda gusa se urugendo narabimenyereye aho bwatanga ubise ngira ngo bamuruze. Uwakubwira. Umugongo. Yewe. Ibiguru. Ibivi. Ubuze ukuntu amatako yabaye, umugongo waranetse. Reba. Yegumwa yegumariye nyamara nyama ndirata ndi muzima. Yesu we, urapfuye nyamara. Yesu, ubwo ajya simeruka mufite n'abapagazi. Ese ubundi byanoze? Byanoze yego se kanze kayungurure. Yewe Ewe. Byanoze. Awe, ntabwo biba byoroshye wa muntu we. Sha, uriya mwana nabyaye isaha azakura ryari ngo ajya amfasha ahubwo? Ubu ni vuba nabyo bidutesha umutwe wa muntu. Mva. Hari utuzi biba byanasigiye se. Ntabitagora by'i Rwanda. Noneho wowe ehe sureba se wa urajya gutya icara ku gasambi. Ntacyo bombi nkuyungururira. Inyungure vuba. Gakira nakira ngira ni fasita. Neza kakayunguruye. Kayunguruye nakira kaza. Naho ubundi ni ibibazo. Ntabwo bizoroha, ntabwo byoroha. Nari nzi yuko byoroshye wa muntu. Ndaze byitumukira ma. Ngo ndabyitumukira ubundi ubu haravamo ifu. Nyagasani. Si mwabuze kuko na 200 ngo mupfe no kudushesha we. Ndabona ibineguranye noneho wowe. Gusa ndabarenganya, ubundi yasinda akanabona amafaranga. Yewe, nanjye nanjye nari ndaho. Bravo. Ndabibona disi wowe umeze neza. Ariko ngo na wa mukobwa utambara urungara atwite, warabimenye? Kajyana wa wundi wahoraga mu masengesho, ngo ninde wamuhangaye? Yewe, si ngaratwite. Inyoni z'ubu zitacyubaha ibiti babu. Ahubwo azamenya yuko na Mukamurego bamwirukanye. Ngaho da! Ntabwo bakibaha. Baramwirukanye? Ubu yaragiye. Ngo bizoroha. Yego, kugira ngo mba nanjye ngire ingende nataza gusanga ntari sinamukira. Umva, gira ugende hava arambwira ati agakungu k'abagore bino ntagashaka ubwo nawe no kugabanya kunsura kuko wazankoraho. Ubu uzakiri ku kabari? Yewe cyane, uzajya atekereza gutaha iri zuba yarica hehe? Abanzi bakimubona mu bitugu. Sibyo, wagira ngo ni umuzungu ma akanda ku zuba se yarozwe nawe. Yego se, tugura abantu. Mama we, uwo si we babonye. Ariko aka gafu karahumura. Yego se. Karaba karyoshye. Ego, kararyoha cyane. Ntabwo se bari mu buryo ma yiharaje amasaka. Awe. Asya ibitsina by'amasaka ngewe na mafaranga. Ewe wa muntu wese ugira ngo bizoroha. Kandi biba ari Nubwo urakoze kunsura. Niba si umuhoro yewe cyangwa se uracana cyane, yego cyane. Aho ndetse twebwe ngo nta n'uwo tunagira. Ego ko siko mba mbona muri abasirimu. Yewe se. Cyangwa no kubabona mugenda ni ku mabere maze ndohe. Ni ukubibona bigenda, wabibona mu nzu wagira ngo ni ibi. Yego se, ahubwo se ndabona umuriro watse, reka nkwakire kanyire ngo werekeze rero kugira ngo nyine nkomeze akazi kanjye tanyirukanisha mama we. Awe, kandi ni ukuri wari ukoze. Yego, ngaho nkwakire. Aho da. Se ubundi avuga ko amafi nyakuyera. Yego, kugenda ihanagure neza ese ubwo natetse ntanapfundikiye bahu. Aho dawe, ngaho ndenze urugo rero ugende cyangwa ntabwo mperekeza. Reka nze ngo nsubize urugi se ubundi ubwo yirirwa ngwerekeza wanamugani we. Yewe, ngaho. Tugenda nkwerekeze. Awe, kanyirenze irembo. Yewe, naho ubundi upfa kumusuhuza da, uzaba wumva ibyanjye, nanjye sinorohewe uramuke. Yeee, bwari bunijeho, genda turakureba ye. Yewe, murakoze. Yeee, basuhuze, tegereje upfira aha waroneguranye we waruje, ntabwo biba byoroshye. Abafite icupa muri somo uyu munsi abanzi bari Natahutse guhungabana. We, noneho arampitana. Yewe, Ahubwo se umuriro ntiwazimye? Bera. Yego, chéri wanjye. Ariko ninjira hano bingoye, hano ni aha ni kwande? Karibu mugabo. Karuhija mpinga nk'iyo nkigongera gutyo buriya yariye. Ariko nari nayahaye udutumba pe. Ntibishoboka. Niriwe nahira. Tumwere nk'ubwatsi. Udutumba se nayihere? Waje kubivaza ahangaha. Si uko se ma Karuhija. nanyubwira ngo ntacyo nzabura mu rugo rwawe. Koyo we. Erega nagiye no kwa Hereza amatungo. Nase biriya bimwe. Karuhija mpinga. Nyina izi kunteza abantu. Mbaruru nagorwa ibi se izi saha eba koyo we mwamugenda muntega amatwi. Nawe utangwira mu nkono. Imitego. Rero nawe muti wawe zangahera. Imitego mwamugenda mutega igisa hino karagate injiji gusa kwabigisha imirimo ubuse imyanda yewe koyo we. Wahakwirizaho umunsi umwe ukanyumvira ukuntu bimeze. Tera ahangaha. Uca bugufi. Tera neza dore. Ayiwe. Wakuvunira umuriro. Umugongo waranetse. Umugongo unekatsi wakoze. Abanikiri bamukubye. Nyanda, akazi k'inyanda bura mikoro. So, iyo ubwo butsima ko ndeba ari umweru? None ubugari bw'imyumbati se ujya ubona busa ubururu? Mba ndamacinya, sinarya ubugari butarimo udusaka. Ngaho ndandabuye noneho. Kanakumva wawurya gute? Hari impamvu abantu b'iki gihe batakimara iminsi 2. Sibyo. Wagira ngo nijye nisomera akanywa gahite kamputa urusyo hano usya ariya masaka vuba. Amaseka. Narumiwe rwose, ntaha bagisekura koko. Aka nakume se icyo utatetse k'igihaza nk'ubu nk'iki Igihaza se bakirisha ubugari kandi? Nari kizanye hano ngo kibivane. Tuzagiteka ejo humura. Cya vuba yo mu masaka. Ha, nyanda gusa. Wahora n'iki? Wikurwa mwiraramura mu se uba wakoze iki? Kugeza izi saha ubwo ntashye ziva mu bakanyi. Hasoni. Noneho si imigano atahanye. Iyi mihoro kuba hagize umuntu ukandagiramo ukamuvuga. Ubuse wabona nta rindi gutema inkwi kandi? Ariko akumiro karame, ubu se yawutemesheje amabuye ka henga zawutyaze nzawubike cyayo masaka avamo. Aha. Cyo mfane nyanda rwose. Hasoni, mbere bwakereye. Ntabwo ni bushya ntubye. Mbere bwakereye ugasanga iki gihe itungo arabira amahene nuko. Uhora n'icyo wabona. Kubera ko yihuse. Ntabonye aho bashaka. Agatsinda ntatirimuka akururuka gusa. Sesha nubwo wasya gutyo ukazanoza itsinda. Se kakanzuzo karihe nyabo? Ah, ubundi se wamfashije? Henga, henga. Kaza muri kakanzuzo. Henga. Henga. Akira n'akanzuzo. Hano inyanda zirakwira. Ubundi nkawe Wari wavutse. Ubu ngubu ibyo biba byakunaniye. Bambe bana. Wewe, yego di. Ubwo se ubaye iki? Bivunikiye. Kata. Wewe banye ariko kutabusya bwite ubumera. Ewe. Garaga mba navunze. Ingasira ariko ntabwo ni ya yindi. None se hari ibindi kwaguze? Yego ko baba ko yo. Reka tuburira. Reka tubwirire busa umweru n'umundi ndabona nawe nabishobora. Sya dukeye. Nyawe. Cyangwa reka nkurongere inyanya. Nindongera inyanya. Akira arongera hano mu kadobo. Reka tuzishyirire ma. Turaziteka tutabanze none. Oya. Zishyire ma. Ngaho da. Ese turazirya dute? Sya vuba vuba ugire. Sinza utahanye. Mbese baje umwiza ushoboye. Reka kunyinaga. Nizo wanguriye. Suga se. Waziguriye nakugira imana. Kwanza kenda wumva. Gerageza usye vuba vuba. Nanjye reka nkwakirize uduka. Siwumva se utanya agatima. Kamurebera ishoka. Shakira indyamo. Akiri. Kiri indyamwe noneho nyasiriza kano gati. Cyane umunsi wawe. Fatira amatare wazi. Se biriya bijumba niba byananiranye kubiteka iyo byose. Turaza kotsaho bikeya mpaga. Twari tumaze iminsi tubiteka, iminsi twabiteka umugani. Ese urasaba banifubitera? Ufate n'umuhoro ugicemo kabiri. Bitaza kukugora. Atangire n'ingoga. Umuhoro ntabwo wagica. Gutya yera uwo muhoro aryaye cyane. Mbonye ibyo nshoboye. Ndasa. Neza wagira ngo ni nkuba. Sya vuba vuba. Ewe yewe yewe. Azisazanye. Nikwe. Kira vuba vuba shyiramo akabara. Azisazanye. Ewe we. Reka nzacyasesha. So, reka kuraho ducya nyine ducanishe. Sya vuba noneho umunsi dukubita. Reka nzacyasesha. Inkoni turyame kare. Reka nzacyasesha. Wareka nkazacyasesha. Kuraho dukeya wari umugabo mwiza rwose. Kuraho dukeya mutware. Twari umbwiye neza. Nawe kinebwa rero. Uvuze ngo iki wamacinya? Ego ba. Niki se kandi kari ingashiri irimo yihindukiza cyangwa. Ariko ubu nzasi cyane nsekure nase. Ko nubwo usya ntabwo uvoma da. Azi se yivomera. Yewe izi sina nzazikura hehe? Yego. Izaguheze ziri hehe? Ewe. Ewe. Ejo ntabwo nzagisiga. Nzageza umwaka utankimaze. Umwaka utaha. Erega n'icyaka kiba kimeze. Ewe. Cyaka se. Kiba cyari icyorezo. Genda n'ibicuma. Ukajya uvanga mukanywa n'utuzira. Anzura, rekera ubu. Burahagije. Reka. Noneho n'ubw'ejo. Umuriro ko wazimye? Ngaho da. Ndagukoranya. Ah, oya, ugira ujye gukoranya. Cya giti kinsizemo imvune. Ntabwo biba byoroshye reka. Ngira ngo kwirirwa mu rugo se ngo ni ugukina abandi. Ariko nawe ubinyanduka ugakabya. Oya pe. Ubu amazi yatembye ageze hehe? None se ubu nkawe ko waseye harya wabigenza ute? Wageze kari uko nari ndimo kunyerera. Hey. Eh, Nize hari mu cyondo. Ako kanzuzo, fata neza ako kanzuzo. Eh, Dore urangiza. Uzi kwitegereza natwe. Ngo nzi ko ugira gute? Ega da, mbabarire. Si ukubera se wari ufite icyaha. Kagiremo hano nze mbanze. Hanze natse uriya muriro. Yewega yewega. Ntabwo bizoroha. Kabisa. Nabwira uriya mugabo yongera mbike urundi. Eka mbega ukwa. Hasi hari ubuki. Se nk'ubu uri kwikoroza mu mashyi. Ntabwo uzi umwotsi ubura. Wikwikoroza. Aba pe. Amafaranga nari mfite ko yashize, aribye, yashize da, habe. Ese waguze ibi? Habe n'igipesu. Barambwiye ngo uyu munsi uranahanira agafu k'igikoma. None kwazi yawe. Ntiwahoze usya amasaka? Mwese abana bazaza barya amasaka gusa yewe. Igikoma Amasaka cy'amasaka nicyo tuza. Igikoma cy'amasaka nicyo cyadukujije. Tuba dukeneye n'agasoya rega. Nacyo kiri muri uyu mutobe ukaba urwagwa. Amasaka buriya ni sawa. Amase. N'ubusamba. Uru ni urwagwa mbadamake mbadoga karushye. Reka nawe uratinda. Ngaho da, maze se yagiye ka. Ntuba wanavomye. Wa muntu wese ntabwo bizakoroha. Ariko inzu yanjye usigaye bicanamo cyane. None se mu gihe imvura yaguye tuzaza tuwurya? Wajya Mfate utekera. amazi mu ibase njye njye kuvoma. Wajya utekera rimwe, nk'ubu ugateka nk'ibizashire. Nageze ngo byashira ejo bundi, none dore ko guteka ryari. Ariko kano kungo nako ni gatoya, ntabwo Mfite ubwoba kajyamo. ko utari buhage rero. Ntabwo kajyamo imboga z'iminsi 3. Rero uzagura icyungo kinini. Twe kuzashaka kandi. Katsimbuka nzane amazi ndasanga bihiye mpite nkomeza. Tebuka. Icyo mpfa nawe ni amagambo yawe, tebuka. Ntabwo bizoroha. Simbuka. Naje. Aha. Agiye kuzana amazi asigare n'inywera urwako. Ariko se ko amafaranga yashize, noneho nzanywera ikimoka byawe? Kandi basigaye bashyiramo ubuki. Duparike. Yewe, ndagaragaye neza neza, agafaranga kashize. None se ubu udufaranga twose maze iminsi mpingira, yewe we, noneho ndanywera iki? Jamani, turagura ibyuma bishaje, ibikweto, bote, isafuriya n'ibijerekani byose turagura. Ngo ninde ugurisha Ibibati ibiguri? byashaje byose turagura. Jamani, jamani, jamani. Jamani, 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 jamani. Ibyuma bishaje, ibikweto, ibibote, isafuriya, ibijerekani byose turagura. Ndarya nyama. Jamani, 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 jamani. Turagura ibikweto bishaje, ibyuma, isafuriya, ibibote byose turagura. Yahita kamarana. Jamani, zo, jamani, zo, jamani, zo, jamani. Jamani, jamani, jamani. Niko enda ngwino. Mwiriwe. Yego. Turagura ibyuma bishaje, ibikweto, ibibote, ibijerekani n'ibibasi byose turabigura. Iki kintu hera kuri iki. Nikureho. Gikureho. Tubanze tuvuga, cyangwa reka nkwereke ibindi byuma. Nyereka ibindi nta kibazo. Ibi wabigura? Ibyo byose ndagura n'ibibati byose ndabigura. Ikiro nangahe? Ikiro injamani za ubu ngubu ntago zarakatutse. Shyira aha ngaha. Zana byose turavuganira hamwe. Kandi ntumpende, dore n'iyi safuriya nyikuye kwa muturanyi wawe hariya haruguru. Guhenda mwiki? N'amasafuriya uragura? Byose ndagura. Reka nkwereke, henga. Ibyanjye. Dore fata urye, runda hano, turavuganira hamwe, runda hano. Kisu y'icyuma. Iki nacyo ni icyuma, kuramo ayo maso. Ibi byuma byose urampa angahe? Ibyuma byose, kubera ko ubu ngubu injyamani nta kintu tugifatamo, zarakatutse, ibyuma byarahombye. Umva mbese. Urabona byose ni iyi safuriya, ni iyi suka. N'aka kayuya. N'aka kayuya. Basi reka nkwereke. Ndagukubita amafaranga senyisa. Ntibishoboka, 700. Oya, ni senyisa, mbwira nyaguhe. Erega ibyuma ubu ngubu nta kintu dukoreramo. Iba utaho 600 byihorera na 600. Reka nguhe 5 n'5, amafaranga ndayafite, nta kibazo. Yazane. 5 n'5 wayemeye? Tugiye guteka se noneho bahu? Zana nkwishyure, zana nkwishyure. Madamu ahisasa. None? Igendere. Reka wa mugabo. Igendere. Nese wirukana abashyitsi? Oya. Akaromaro ko guteka. Uyu nguyu yari ari gushaka amasafuriya yo gutera inzuma yapfumutse. Nari Amasafuriya yo kureba gutera inzuma? Nari kureba. Hanyuma amajyambere yanjye nazo utanga ngo bateremo inzuma? Oya, nagira Iyi ngo ni iyanjye rero. Iyi niyo niguriye harangura, iyi ntabwo ari Nagira ngo Babonera abandi. nagira ngo ndebe ko yapfumutse. Ufata yirwa. Nagira ngo ndebe ko yapfumutse. Yego, Bikira Mariya. Nagira ngo ndebe yuko yapfumutse. Ariko ibyawe byose ni ukurya. Oya, oya, nari ngiye kugira kwari ukugira, nari ngiye kureba ko yapfumutse. Nari ngiye kureba ko twapfumutse. Nawe wowe urize kurwara amajyambere, uzi ubushyuhe amezi. Nari ngiye kureba yuko yapfumutse ngo bayatere. Nari ngiye kureba ko yapfumutse. Rero witange. Oya, isuka yari iri hano. Nuko mwami ko nasize nyibitangiza hirya. Ubwo rero ndabona Turebe ko nta bintu wapakiye we. Nta birimo, nta birimo, nta birimo, dore. Ntabyo namuhaye. N'umutangare gose, wumvaga ko nzaza mbigeza. Ntabyo namuhaye. Ukirirwa utaka ngingirabira ibyuma uri kuri bakabigurisha, ubu se tuzaba twahirisha iki? Ntabyo namuhaye. Yewe yewe, munyimye imari. Ntabyo namuhaye. Ashyira umupira. Reka, Uri reka. akabikira umusaza ntiwatuhuje. Reka Aho wagize nigende. ntabwo. Igendere, igendere. Kukumara. Ntabyo namuhaye. Tuzasubira. Umugabo guhaha byarakunaniye, wikorera utujumba. Ndahaha, ariko ndahaha, ndahaha, ndahaha pe, kandi ndeba ibijumba biryoshye. Yego da. Ntabyo namuhaye ibyuma.